Liza nta kibazo mbona afitanye nawe. Kwose tananego ari. Uje kwiyunga nanje? Uje kwiyunga kuko ushaka umugore wawe se? Ariko nyine wowe ngaho nyere ndangira neza ari wabo se? Umva. Ngamubwira ngo ari wabo. Ubanze unyumvirize. Ndakwinginze. Ndanabe gusabye. Mvira mu nzu se bya? Ni ukubera ko ndumva ashobora we kuba yaricaye nyine nk'umuntu mukuru. Akareba akavuga ngo bano bantu babyaye umwana wende umuntu yabashyigikira cyangwa se kubera we yabyaye mbere ya kayi bafite izindi nyunganizi z'ibitekerezo ashobora kuduha kugira ngo umwana agire imiko sinzi icyo gukora kugeza ubu pe nabuze amahitamo sinzi uko ndi bubigenze kumva ko akiri kwa fofu ntago bizama amahoro SEKIBI way ndi bazima mvanze ko ubwanze no kunyakirira mu nzu kanyakirira hano mu gikaro rukogereza n'ibyombo waye kubera ikintu turi kugera mu ariko nyine urabona ko narindi mu kazi nyine kandi mbangira ngo nese kuba mu kazi ntabwo wanyakira ngo ujyane no mu nzu kukwakirirega nakwakira nse nge nigeze nanga gukwakira ahubwo uri foko wagakwiye kuba nyine wategereje nkabanza ngasoza tuno twombo asigaye nkatujyana mu nzu ariko France ne buramba nanga kwa mvuze hindu kandi hano nyamara asigaye mbona nta ifo oya nta kindi nukuri nta kindi kibazo kandi urabizi ko hano na bibine ni mirimo ntakirindiriza gukora ntiwaza ukabyoza nyine ko nta wundi umuntu bisigana nawe ntiwagenda kanyakira mu nzu na fofu nawe akabimona kamenya ko nageze hano ko naje kumusura cyane aje kubareba kandi akamenya ko mfite n'uburenganzira bwo kugenza no kukureba hangaha ibyo nibyo ndabyumva ko shire kugiye kwicara mu nzu wenyine nta hari ko ngomba nkuganiriza ngo mari huga koko eh bitwaye iki na nyine nta kintu bitwaye ariko ntange sigeze impakana ko nakujyana mudahubwo reka nsoze guko bino bintu nari ngiye kubipfa na Florence sibyo abone kubyumva ngiye nabone kubisobanukira kushere kwagira ngo hari ikikundi kuntu bo bitekereza biragoye reka biragoye kubyara kisi bigoye ki bintu iyo bigoye ni twebwe tutugiri tubigira ibintu birebire kandi bitaga kuye kuba birebire buretse ndakujyana mu nzu sibyo ntunganye imirimo n'ukuri sibyo none se ka menya ngo hano ni gukazi sibyo kandi shere igomba kunyubahira kundi gukazi sibyo ndakubaha n'akazi kawe cyane eh none se hari ikindi kibazo kindi wowe none nubona ntakujyanye mu nzu kubona ntakujyanye abari bwo utangira byibuze ubivuge ugira icyo bivugaho ariko ndeka nsoze ni ukunyuguza just ni ukunyuguza gusa ngahita tujya mu nzu nkabona n'akanya ko kwicara guko yuganiriye kaganira wakoze nyogokuri ni wajya kumbwira ngo umwana arindwe inzara ntabwo arindwe imirimo tebya ndakarere ndusoze nyine kanunyuguze asigaye noneho eh kanunyuguze asigaye ngira gute inze ngenge rota cyangwa eh ni bikivone rize mu rugo rwanje yarahageze akose ubu muri nzakugira ni koko urahangarukaza nariza mu rugo rwanjye nabwo nemera kuza kumureba kumureba se ugomba kumureba iwe urumva nta mpamvu yuza kuma mu rugo rwanjye noneho ukanamuza utambwiye asundi ko mbona ndi umugira ni koko eh ariko yagombaga guhita asubirayo nta bindi birenze so ni kosa ko kurirenze mabuje wago buryo wari kuvuga ko ari ibintu byahatari riza mwarabanye rizura muzi twarabaye ndamuzi cyane urumva turaziranye bihagije uzi nawe kamugiye muri urahemutse cyane nago ari kwikoza riza hanga mu nuru urumva uretse ibyo kwishisha gusa asoni nako ndabona ibintu bigize intambara ni iki kibise nakoze nati singa vrengo fuki excuse me ahani mu rugo rwanje ni mu rugo rwa ariko ikagubye ah ariko sefite byawo ikagubye nimba wenda cyaba ari cyo kibazo cyakugira ngo bibi bibazo ndakwinginze reka mukingura sokataye
samahane samahane ubizana ni sahura cyafite umushiha n'intuza numva babarije excuse me babarije fora reka mukingurire nanze kujya aho wangurishije hose ase ibyo byose nibyo byatumye ushikora umuntu witwa ngo numubyeyi usubira ngo uje no kunukira iwanje Kamu kisah. Ndebera nk'ibintu bubaye mahanga nyine ubukubana ni film imbere yawe nibyo bigushimishije oya ntago nje binshimishije ntani umba ariko uriyura munsi ariko hari ikintu kimwe nabonye kugira ngo twirinde amahane cyangwa ibikini biki Liza shere ntago bino bintu nabijemo nange murereka nkubwire nge ndara ntago bino bintu nange nabijemo ntago bino nange ndabirambiwe urabizi ko nagiye nawe ubifatire icyemezo ufata icyemezo ndekurangiye uretse nkubwire kankubwire ikintu kankubwire ikintu kimwe ndekurangiye reka ngwerekeze basi oya guma hanga akore komeza ukora akazi kawe Liza umva ariko fufu ibintu rukumbwira ubundi urumva byumvikana njewe umva nta gahunda mfite yo kuyungana mupfumu nta gahunda mfite yo kwingana murenzi yambwiye ko azamindura inkoko sibyo he yambwiye ko azamindura inkoko okay azabikore basi umva reka nkubwire nta mwanya nge nabona wo kuza kwingana n'icyo gicucu ase wowe utegereje iyo murebye neza ubona ari muzima nje nze niyunge na mupfumu oya none nje nca guhangana nawe sibyo akoresha ubwo burozi bwe yambye ko ngo kubera ndi kwivanga mu bintu by'umuryango wanyu ngo agiye kumindura inkoko sibyo ngashora kujya ngo mu bapfumu ngacyo gusubira mu bakurambere okay nta kibazo nje ntabwo nzagarukaho ngaho rumva Okay, sawa. Okay, nzaza. Ariko byose mbikoze kubera wowe fufu. Ni wowe mbikoreye, ntago mbikoreye icyo kigoryi. Uranyumva? Wange ndashaka ubundi nge ndashaka kujya ngo umuhangane nawe, sibyo? Yankoreye ibintu byinshi ndamwihanganira. Uribuka ko namaze hafi kwezi kose urumva narasaze kubera we ariko noneho niba ataranyuzwe nge noneho aho bigize nahangana nawe ariko kubera wowe nta kibazo nzaza nta kibazo musibejo ariko na niyongere nuzonye kuma magango nze niyonge nawe sawa sinzi nibintu murimo reba pe amasaha abiri mazahanga nta kintu turi kumva ndigendeye ubusa turatamwa nta mwanzuro nta kirekanye kandi jarenga ariko uretse kugenda oya uretse kugenda ikatubanze tubyaza bose mwinzi tirange ndigendeye ariko mare ne rwose yaranyubiye ndako sinakuyobeye no muntu rero yigize ntibindeye kandi shingano ze njye nta urazizi nabe yitonze ubato yatubikemure shingano za zimazi nawe koko no wagakwiriye byibuza kudufasha gufata umwanzuro w'iki kibazo noneho ngo ngushaka kwigenda ufite urufunguzo rw'ikibazo gihari wigizemo ubushake ushoze ntabwo wagura ese ninjye wamujyanye kuko numva mugiye kubimpirikiraho ntabwo ari wamujyanye turi n'umugabo we ariko ufite ubushobozi buhambaye bwatumagaruka se cyangwa se bwatumagoreka ubuhariko buriya wowe kubera yuko nyine wari marene umva reka mubwire ibyo bintu ntiwongere kubivuga ubu ndikwicuza ikintu cyatumye mbicuti uyu muryango nkajya gushega ngo ndabaza marene ubu ndikubyicuza iyo mbimenya nkibera aho ngaho gusa
gahoda urumva ariko rero ubise byamare umva marene reka bretera marene mubire bra rero kwicuza impamvu amenyenye n'uyu muryango nange ndimo ntago bya kimwe kibazo dufite hako twakabaye twibaza tuti sindi gusinzira ndi kurara ntekereza hejuru y'ibintu ako ni sawa narutekereza ariko mu bintu biza gutanga igisubizo apana gutekereza ibintu byamvuye nange nubundi rero reka nkubwire ukomeje kugira ubwo burakare nta nikintu na kimwe n'ikintu na kimwe twageraho none se ubu uretse gato wazaje kurabite kuna kubya hana herereye tukwitu tuva dufangure tukizima mu magambo ako nakubwiye ngo iki nakubwiye kuri ya mugore nje turazirana uriya mugore ni umugome n'umutindi mama Joana ni umutindi nuko mubona inzobe gusa nta mutima muna oya mbabarira nakubwiye ko ntajyayo ureke nje akuhura uranshora yo kubera uretse uretse nta mahoro ntabwo wajyayo taho najya waritize urundo urumva nta kintu ushobora kwenda kwa magambo kandi uramuzi shagirayo uri ku mushu capacity oya nje nagi uretse buretse mwanya uragerwa uretse gato uretse gato aya winshuka ndibwira ngo nta kindi kirenze kwibyo ngibyo cyasuzarenza nacyo reka tuze kuri umugabo mu twashakira igisubizo hamwe ngo turere ko ari kintu nibura twavanamo none se buretse buretse kuba ngo pastor uri mpamvu tugukeneye buretse gatoya cyo tugushakaho nuko wakora byana no mu nje mfite amakuru yose yose afatika ku bitari ari kwa majwana niyo mpamvu duhagaze hanga umwanya tuvugana yumva pasi kugomba kujyayo ugomba hano no kuvuga ngo indojyayo ndikuvugana nande njewe njenge kwa mama niba marene byamunaniye ndikuvugana nawe kwa mama Joana uzubushize ngiye byo yavuye aka barimo yuhura abantu abo uzubushize ngiye ibintu yavuye na uzagiye sho ntamo njewe afate direde ngagiye kuzipfura afate telefone ngagiye guhamagara police njewe ngenda mururize panda gari z'impeke ngiye bajye kumfunga ariko pastor wagiye ureka gushuka nimba ubyibuka tunajye byagenze gute ende tunajye kwa majana byagenze bitaje gushaka bete reka nkubwire urabizi ntabyo uzi ngenda bizi okay reka byagenze gute Tony yagiye yo bashatse no kurwana sibyo nuko yamubonye ntabwo yamubonye ya ntabwo yamubonye ntabwo yamubonye kuko yagiye muri salo asanga mama Joana arimo wenyine ndetse asanga na mama Joana arwaye nuko yanze kumukubita kuko yasanze arwaye koroheje ibintu ntawunda basizamo anamukubise koroheje ibintu ramutse ugiye gushaka umuntu mu rugo rwe ntumusange muri salo bivuze ko ntawe uhari nese niba tarari muri salo nyine bivuze ko ntawe uhari yarari hese inzu igizwe na salo n'ibyumba ndetse n'ibindi bikiniriwe mvuga ase pasi nje mfite amakuru ibyumba bigiye mfite gato nje mfite amakuru y'imvaho nje sha nje mureke mbabwiye ko beti abo kwa ma Joana kandi nzabamo icyumba bamo kirimo dushina toilet nimbere umwe bibananiye nje nje kwigirayo kandi nzaza muzanye icyo nicyo cyabaye nje nzaza muzanye uzajyeyo turaguhariye imana nsenga ntago yamunyima SEKIBI we warame muciye narimba yonuje n'umuryango wanje narubahwaga umuryango wanje warashe urasenya urandimbuye umujyo movie production yabazanye filme nzize cyane Ghetto High School Ni seri ivuga ku banyeshuri abakobwa n'abahungu aho biyemeje kujya kuba muri ghetto aho kuba mu kigo nk'abandi. Kagwo rugero urwabwe twishyura 1992 muri interinambere sibyo ubu ngubu burijeho 5 mwishyura 95 ghetto ariye nibura amafaranga waza winjiza waza wishyura ghetto nibura ni 1000 so sikaraje 1985 Ibi byose biri gukorwa mu ibanga rikomeye aho ababyeyi baba banyeshuri bazi ko bari kwiga mu kigo. Kwifata byanze. Saa 9 nibura za nijoro. Leta mbikura. Saa 9 ndahita nkutera kabite turi kwa nyine kwa je ukuntu nta muntu umwe umenye ukuntu byagenze batangiye kwishora mu ngeso mbi
kurikira iyi filme kuko irimo isomo rikomeye cyane iri guca kuri channel bita Umucyo Movie ntiragera kure kuko ubu tuvugana hamaze kujyaho episode ebyiri gusa